N'akandi, ongera n'akandi, n'akandi, toka mbio na damu yake, usiongezaga kumufata tena, kanze ngutsirike. Yes, reka nsuhuze cyane umukunzi wese wa Five Guys TV, nizere ko meze fresh. Njye nitwa Junior, ni wa musore wanyu utajya ubura imigozi muhambira. Right now narababwiye, aho byabereye hose tuba duhari. Aka kanya hano twibereye, twagiye gusura umugabo umwe umeze fresh cyane witwa Kasamguna Mzehe, umuganga wa gakondo. Amakuru mfite ngo niwe muntu ugorora ibirenge by'abakinnyi ba football, haba ari mu Rwanda ndetse no muri Congo. Nawe unyumvire, ni umusaza umeze fresh, niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo kuza gutera kamera iwe mu rugo ngo turebe ibye. Niyo mpamvu tugiye kugira gutya tukamusaba ikaze, yaduha ikaze tukabasha kuganira kane na gatanu. Yitwa Junior, nakubwiye ngo hose mba mpari ku bwanyu. Iyi ni Five Guys TV. Mzee, mwiriwe neza? Uraho cyane. Amakuru? Ndahageze mwene muzehe. Ah, no. Amakuru se? Meza cyane. Ndakubona. Muje kunsura. Ibintu biri imbere yawe biteye ubwoba. Muraho neza? Suhuza n'aba bana bari aha ngaha. Amakuru? Ndabona ufite abantu benshi hano. Muraho? Wababonye? Amakuru? Bose basura. Mumeze neza? Muzehe, ibi bintu biri imbere yawe, ntakubeshye, ibi bintu nibyo ujya ugoroza ibyo birenge bikagenda neza ku buryo umuntu abasha kuwutera? Bino bintu rero uri kureba aha ngaha. Yicire bugufi, wicare rwose, nta kibazo. Reka nze nicare tuvugane. Muhereze na Tuvugane mikoro. dutuje. Tuvugane wisanzuye. Umva rero. Ikintu cya mbere giteye ubwoba ni iki ngiki. Dore bino bintu uri kureba, ngewe ndi umusaza ufite imyaka 75. 75. Itanu. Buno buvuzi bwanjye nabutangiye mfite imyaka 20. Ica bugufi. Ica bugufi. Buno buvuzi bwanjye nabutangiye mfite imyaka 25. Ni umurage data na basogokuru basigiye. Ubwo wanganaga nk'uku ungana ye? Nk'uko ungana nk'uko mbese. Uratangira uravura? Ndatangira ndavura. None bino bikoresho byanjye uri kureba aha ngaha ni Agasekuru, ihembe. Agasekuru, ihembe. Nureba nk'iri hembe, rino hembe uri kureba, rino hembe uri kurireba, mwana wanjye? Ndaribona rwose. Rino hembe uri kureba ngo Ngo iry'inka se, hari inka zasanzwe? Ntabwo ari iry'inka, mwana wanjye. None ni iry'inka? Iri hembe uri kureba ngomba kurifata nkarishyiramo umuti, nkaryohereza muri Amerika, nkaryohereza mu Bufaransa. Ukagenda kuri kora ugafata Rwanda ukavuga uti iri hembe ni muri njyanire yose? Ntabwo ngenda kuri Rwanda Air. Nkoresha umuti wanjye. Wa muntu uri mu Bufaransa cyangwa muri Amerika cyangwa mu Busuwisi cyangwa mu nani i Kinshasa cyangwa muri Suwede, rikamugeraho. Umuti nkawushyiramo ukamugeraho bitarushye, bitanyuze kuri Rwanda. None se binyura hehe nyine? Rinyura mu kirere. Ngaho ubiri rirazamuka cyo rigahita rigenda. Rikaba ryamugezeho kuri kurireba hariya. Kureba agacuma hano n'ikindi kintu hano. Kano gacuma rero, mu gihe ngafashe kano gacuma kaba karimo akayoga k'abakurambere bamwe ba kera, ngasomaho gutya. Ariko umwana wanjye nawe urasomaho. Mbese ubu aka kayoga, abo bakurambere uvuze nibo bagasizemo, uracyakanywa n'ubundi karashira? Ako Kera ahantu ugiye iyo ugashizemo, kano kayoga iyo ugashizemo, ndapfukama nkababwira bakurambere nyotewe, bakanyoherezamo kandi nikaburamo inzoga n'umunsi n'umwe. Bo bakongeramo? Bakongeramo bo bonyine, bakanyoherereza. Murashaka ngo nsomeho? Oya, weho mwana wanjye Ndi kureba. Ntabwo wasoma. Ikindi kintu hano. Ikindi kintu uri kureba rero, ureba ari Harimo n'amagi. Harimo amagi. Ano magi rero, iyo ngiye kohereza ihembe ryanjye, shyiramo, mfata n'irigi rimwe rikajyana na ririya hembe. Wese. Oh. Ariko ni ubuhanga bukomeye cyane, mwana we. Ukoresha drone? Drone se. By the way, ndabona ari byinshi, wenda uraza kubigaruka hano dusobanura. Hano ndahabona abantu. None rero ibi ngibi hariya ku ruhande hari. None rero ibi ngibi naza kubigusobanurira nyuma. Turaza kubigarukaho, musobanurire. Ndagusobanura neza. Abo bashyitsi bose. Abana bashyitsi rero uri kureba, ntureba, dore ndi umuntu ukomeye, ndi umusaza ukomeye cyane. Ntureba nk'uriya wambaye iriya kositime, ureba hari kositime nambaye, si umukire? Ni umukire. Dore ari hamwe n'uriya mukobwa uri kubareba. Ndababona. Uriya mukire rero yari afite ibara, iyo bara bamwiba ibintu, ibikoresho byose bya muri iyo bara, ntabwo yari ahari. Bigeze aho ngaho, uriya mukobwa niwe wari uri gukora muri iyo bara. Uriya mukobwa rero araza ngo: "Reka nzijya kureba agasamu," ngo nara ngo yigeze mu muhanga, ngo tuzarebe. Bari bamwibye uyu? Bari bamwibye, bibye uyu nguyu manager wadahari, munani patron wadahari. Araza arambwira ngo: "Muzehe rero Gasamuntu, banyibye, none patron wanjye yenda kunyica." Iyo ngo akaba yaragiye kuri polisi we, wenda araza kubidusobanurira. Aragusobanurira ukuntu byagenze. Bigeze aho ngaho nakoresheje iki? Imiti yanjye, ano mahembe yanjye nkoresha. Maze gukoresha amahembe yanjye, ndamubwira ngo: "Wa mukobwa we, tuza, ibintu byawe ndabigarura, ndabizana." Kwizera se wowe umupolisi uri komando kubigarura, ubwo ni gute nyine? Nicyo ushaka? Nakoresheje imiti yanjye. Ibintu biragaruka? Biragaruka. N'ubu ngubu ibintu biri ahangaha. Uriya patron uri kureba n'uriya mukobwa baje gushyikira ibintu byabo, ibyo nagaruje nkoresheje imiti yanjye. Ubu telefone yanjye abantu ejo bundi muri gare Nyabugogo, hari icyo wabikora? Ni uguhumbya. Ni uguhumbya. N'ubu ngubu bayibye ryari? Ihaciye iminsi 3. Mwayigarura. Imana ishimwe. Hanyuma uyu nawe? Uyu nguyu rero, uno mukobwa uri kureba hano iruhande, ni umukobwa warangije kaminuza, afite amashuri menshi cyane, ariko yakundanye n'umusore. Bamaze gukundana n'umusore uyu nguyu, barakundana, ibyo bakoze barabikoze. Bigeze aho ngaho, agera aho ngaho yanga wa musore. Yanze wa musore rero, mubwire icyabaye k'uyu mukobwa. Wa musore arogesha uno mukobwa, aramuroga. None ubu ngubu nawe aje kwivuza ahangaha. Ubu ngubu ni ikimenyimenyi kugira ngo urebe yuko undi umuvuzi. Uno mukobwa ibyo bamuroze kugira ngo abone agahenge, ibyo bamuroze ndabimuvana muri kureba. Ubu nonaha? Nonaha bimuvemo, niho uramenye yuko ndi umuganga Gasamubona. Turebe, njye nkunda gushira amatsiko. Muraho yemwe? Muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndi kureba ukuboko, wagira ngo kuriho za ntuze, ibintu ntazi ibyo ari byo. Witwa nde? Nitwa Girituze Bwiza Providence. Urazira iki? Ndazira kuba narakundanye n'umuntu akanyishyurira hanze, nkajya kwiga muri Congo, bikarangira mukatiye. Nkundanye n'abafite amafaranga, bikarangira andogesheje. Ubu naje hano. Kubera iki inoti arizo mukurikira cyane kurusha iby'urukundo? Wenda duhere no kuri iryo. Hari igihe ukundana n'umuntu ukabona atakunejeje, ugakunda amafaranga, wabona uyamurushije ukamusanga. None se ubwo byaje kugenda bite rero? Ni muri Kongo wari uri? Nigaga muri Congo, mpura n'abakongomani bafite amafaranga menshi, barayanshukisha, ndamukatira. Uwo Nzi ko mwari muri kumwe we ni umuki? Yari umunyarwanda ariko aba mu Bufaransa. Nuko abakugiriyeyo? Abangiriyeyo. Yakuroze ibiki rero? Yandoze ibi bintu mureba hano, nibyo byanzanye no kwivuza. Ariko muganga ndizera neza yuko ari bubikore neza, kuko umuntu wamundangiye nawe yari yamukoreye ibintu byiza cyane. Umusaza ngo yitwa Gasamuguna? Niko yitwa. Uyu nguyu arashoboye rwose. Kubera icyo ukimara kubona iki kibazo utagiye kwa muganga wa kizungu ngo ugende usabe imiti, cyangwa se muri farumasi bakuvurwa, itoye zo kwirukanka muri iyi nzu irimo ibi bintu bimeze uku kuntu? Ni uko bari bandangiye yuko ashoboye kandi akora ibintu bitandukanye, kandi nkabona ino ndwara kwa muganga batayishobora, niyo mpamvu rero. Muzehe Gasamuguna, uraza kutwemerera ibyo bikorwa uvuze? Uravuze uti. Bose uwicaye hariya aje gutora imari ze, uyu nawe aje kuvurwa. Ubwo bigiye kubera live hano kuri Five Guys TV. Tubwira ahubwo ibyo turi buhereho, turebe ibyo bintu uburyo ki bimeze. Ibyo ngiye guheraho rero, ngiye guhera kuri uriya mupaturo waje gushyikira ibintu bye wa paturo. Wenda kwitaba muganga. Urumva? Hazegire hino hano. Igira hano, zunguruka hano. Oya, winyura inyuma byanjye, nyura hano imbere. Hagarara hano, hagarara gutya bakurebe. Uhagarare bakurebe. We igira hino, hagarara bakurebe. Wabonye? Nakubonye. Ibintu byawe barabyibye. Bamara kubyiba, uyu mukobwa mukorana uri kureba mwicaranye araza kwagasaga muguna. Aje rero, ibintu bye, ibintu byawe byose byose birahangaha. Ugomba kuzana. Namuciye amafaranga. Ayo mafaranga ngewe ntabwo nkorera uyu busa. Namuciye inkoko y'umweru. Iyo nkoko wayizanye? Yarabimbwiye, nayizanye. Wayizanye, urayifite? Nayizanye, muganga. Banza uyinyereke. Itonde, ifate neza. Ngiyo. Namusabye inkoko y'umweru, inkoko y'umweru itagira ibara. Ndayibonye, ngiyo, ifate neza. Bo inkoko y'umweru ndayibonye, patron. Ndakumva muganga. Ibintu byawe byose ba bantu babyibye narabashitse. Nyuma y'amahembe yanjye ibintu byawe byaje byagarutse. Uyu mukobwa rero wari ugiye kugira ngo umujyane kuri polisi, yaje asanga Gasamuguna ngo yuko bamubwiye yuko mvura mwurura n'ibintu byose byabuze. None ibintu byawe, reka nze nshyire inkoko hariya. Ndayibonye. Ibintu byawe biri hano, ugiye kubifata ubifate. Ariko namuciye n'amafaranga, namuciye 250,000, 250,000. Inkoko yo ndayibonye. Ibyo 250,000 mwabizanye? Nta bihari nonaha, kuko nta cyizere mfite ko ibyo bintu byaboneka, kuko n'ubundi byarimo amafaranga. Ayo mafaranga naramuka abonetse, n'ubundi n'ibyo bintu byo biraba bikunze, n'amafaranga araza kuvamo. Ibyo bintu Biraba byakunze. Ibyo bintu byawe birahari, ngiye kubizana. Ntibiboneka ko n'ubundi nabyo biri hamwe n'amafaranga. Mumfashe, mumfashe, fasha, fasha, mumfashe, fasha. Oya, uyu nguyu ntabwo yayikoraho. Zana hano. Bon. Namona, we, namona uri aho ngaho, namona uri aho. Ngwino, fungura hariya uzane ibintu by'uyu paturo biri aho ngaho nashyize aho ngaho nagaruke vuba. Zana hano we, aho wireba iyo ngiyo, buriya reba iyo ngiyo, buriya kureba kugira ngo urebe aho ngaho. Vuba. Zana n'ibindi. Shyira aho. Bose, patron. Ndakumva neza. Bino bintu ni ibyawe? Iriya televiziyo ndimo kuyimenya niyo n'iriya radiyo, ariko hari amafaranga ntabona. Hari amafaranga bacuruje agera ku 450,000. Yewe. Ayo mafaranga ndayashaka. Ayo mafaranga ndayashaka, 450,000. Sasa uyu mukobwa rero mugomba kugira ibyo nakure, ibyo nazanye mu mahembe yanjye n'ibyo ngibyo. None ayo mafaranga nabyo mwumvikane, turebe, mubaze neza. Amafaranga ari he? Amafaranga ari he? Byo ndabibona, ariko amafaranga ntayo mbona. Naraje ambwira yuko amafaranga iyo bayariye ataraboneka, bazayazana, haboneka ibingibi byo byabashije kuboneka. Amafaranga bisaba iki kugira ngo nabyo bikurikirane? Yari yambwiye ngo ngomba kubanza kwishyura avance kugira ngo amafaranga nayo aboneke kugira ngo agaruke hano. Nasabaga ko ibino bintu mwabimpa nkabishyira mu imodoka, ibindi tuze tuganire ku by'amafaranga, ariko bijye mu imodoka hanze, mube mumpaye ibyo ngibyo. Wumva se, hagarara aho ngaho. None se bino bintu babishyire mu imodoka. Bino bintu birajya mu modoka udata ku mafaranga naguciye wa mwana we. Ndamushyikire, fata mujyane mu modoka ayo mafaranga namusabye, 250,000. Genda bose muyanzanire. Turaganira njye nawe, reka banze babishyire mu imodoka. Ibindi ndavugana nawe umaze gutandukana n'abashyitsi. Ndabona ufite abashyitsi benshi hano. Sawa. Ariko undi wese uzakinisha ibintu byanjye bimubera isomo. Wumva? Kandi mukobwa, genda aganira nawe. Tuze kuganira nihagira abantu bazajya baza kukwiba iwawe mu rugo. Umva se, hagararaho. Nihagira abantu bazajya baza iwawe mu rugo, uzaze nguhe umuti uzashyira mu kabare kawe cyangwa mu biro byawe. Hagira umuntu uza kukwiba, azajya afatwa, afatirwa aho ngaho mu cyuho. Ni umuti wanjye. Ureke ba sécurité bawe ntacyo bamaze. Nzaguha umuti wo gushyira aho ngaho aho ucururiza. Uri kunyumva? Ndakumva, muganga. Genda ushake ayo mafaranga uyazane. Ba sécurité bawe ntacyo bamaze. Uzambwire nguhe umuti uzashyire ahantu ucururiza, ari mu botike, ari mu bara, ari iki. Nzaguha umuti uzashyire, uwo uzajya urinda ibintu byawe. Uri kunyumva? Yes, muganga, ngira ngo igikorwa kivuyeho ni icyo guhereza abantu imari zabo bari bamaze iminsi barabuze. Bari batubwiye ko bari buze gukurikiraho noneho no kuvura uyu mwana w'umukobwa wicaye aha ngaha bahumanyije. Ngira ngo ubwo si cyo gikorwa wenda twakurikizaho, tukareba nabyo uko bigenda, cyane ko tuhibereye. Ngira ngo mwatangira. None rero dore bariya babuze ibintu byabo barabijyanye. None ubu ngubu hari umwana w'umukobwa ahangaha bahumanyije, agira gute, ahura n'abagizi ba nabi. None ubu ngubu ameze nabi, muri kureba n'akaboko ke ukuntu kabyimbye. Bamushyiraho n'imyaku n'imikoshi kugira ngo mikoshi umwaku, kugira ngo atazabona n'umugabo, atazahura n'undi mugabo, atazabona n'iki, n'amafaranga yamujyaho akagira yose yose akajya agenda. Yuko uwo mugabo yari yaramukunze, bigeze aho ngaho yamuca amazi. Amuciye amazi, uwo mugabo aramuhumanya. None ubu ngubu ngiye kumuvura. Bamuteze ibintu, ibyo bintu rero ngiye kubimuvanamo. Ibyo bintu barabimuteze kandi agomba gutegurwa yuko hari ibintu bamuteze byinshi cyane. Wa mukobwa we, ngiye kuguhumanya weho. Abakobwa mukunda abagabo, mujye mukunda umwe cyangwa babiri. Wagiye gukunda abagabo, none dore ukuntu yakugize. Ubu ngubu rero hari ibintu bamuroza ahangaha, ngiye kubivanamo. Muri kwirebera bivemo ibyo bamuteze kugira ngo bivemo. Nibimara kumuvamo rero, nkurikize iki? Nkurikize gahunda yanjye. Muranyemereye mbereke ukuntu mbivanamo? Nta kibazo rwose. Mikoro warimo akayigufasha, nta kibazo. Ehe, yamfasha mikoro. Dore ntureba bino bintu biri kuza. Wabibonye biri kuva mu mubiri we? Uri kubireba? Uri kubireba? Izi ni inyo bamuteze ziri kuva mu mubiri we. Dore ngibi, dore do, wabibonye? Wabibonye? Biri kuva mu mubiri, biri kuva mu mubiri we. Uri kubireba? Biri kuva muri uyu mubiri we. Wabibonye ukuntu biri kumanuka? Wabonye inyo bamuteze? Wabibonye? Biri kuva mu mubiri we buriya. To birabazwe. Wa mukobwa we, warebye ibintu bari bagushyizemo? Ndi kubireba. Ubu ngubu rero ndaguhumanya, bikuvuyemo, nta kibazo. Bo sasa ikindi gisigaye rero, ikindi gisigaye, kugira ngo ugire amahoro, utunganirwe. Wabibonye? Uri kubireba? Bikora ku mugaragaro. Reka nze nzana aha ngaha maze mwirebere ibyo nkora byose, mutagira ngo ngwiki na ngwiki. Wabibonye? Muri kubireba ibintu bamuteze? Mwe mundebeye aba bantu b'abagizi ba nabi gutyo gutyo, muri kubireba? Wabibonye ukuntu bigenda? Ndi kubireba. Bari barakugenze nabi, barakugize nabi. Ubu ngubu rero amaraso yawe yose bari barayatwaye. Mu maraso yawe bari baratwaye. Waryamanye n'uwo musore, bigeze aho ngaho mumaze kuryama. Uri kuryamana? Ntabwo mwaryamanye? Ndi kubyemera. Mwararyamanye, bigeze aho ngaho afata amaraso yawe. Bigeze aho ngaho amaze gufata amaraso yawe, aragenda ayakoreramo ibibi. Ubu ngubu rero ngiye kugutunganya neza. Amaraso yawe agiye gusigara ari umwe. Toka tora, toka, toka! Usiongeze kufata huu msika huyo. Toka mbio, toka mbio, na damu yake usiongezage kumufata tena. Ibi ngibi ngukoreye, nta wundi muntu uzongera kuguhangara. Uri kunyumva? Yego, ndi kubyumva. Ngaho rero genda, ujye mujye mugenda mu bagoraba mwitonze. Dore ibi ngibi, nureba kano kaboko ukuntu kawe kari kamaze kumera. Kari None karabyimbye, ntabwo kari karabyimbye. None dore ubu ngubu kagiye karabyimbutse, nta kibazo. Nta wundi muntu uzongera kukugira gutyo. Ngaho rero nureba ibintu bikuvuyemo. Ibi ngibi ntabwo muri kubireba? Dore niki ukuntu byari byaragenze, n'amafaranga wabonaga ni amafaranga wari ukibona. Ati, ngaho reba icyo cyenda wicayeho ukihanaguze, maze ngusige amavuta. None dore muri kunyumva? Iyo ndangije gutyo rero, hari amavuta ngomba kugusiga. Ano mavuta ngomba kuyagusiga gutya. Mbo ikindi rero ngomba kugira gutya, mureba ubu ngubu to warebye. Bo warebye? Ngaho mfata icyo cyenda, ako kenda wihanagure neza. Umva rero, niko kazi. Uyu mukobwa rero, uno mukobwa bari baramugize. Dore n'amagi yari yanzaniye, naramutumye amagi kugira ngo anzanire ayo magi, kugira ngo yuko imiti yanjye igendana n'aya magi. Umva rero mukobwa, bino ngukoreye ni ibintu bikomeye cyane bitagomba gukorerwa n'undi muntu. Umva, reka nze ngutsirike. Mfata hano mwereke ukuntu ngiye kugutsirika kugira ngo bariya bantu bose batazajya bakugendaho na muntu. Ujya ubwira abantu bose ngo Kasa Munguna arakomeye cyane, n'umuganga ukomeye cyane. Gira ku kaboko kawe. Gira n'akaguru kawe, tosha mu vyato, vanamo inkwato zose, shyira hejuru n'akandi, ongera.